Yihuse ku banyarwanda bose banya East Africans banyafrika n'abaturiye isi kiremwa muntu muri rusange mu mpine wambajije ikibazo nk'uko nanyize refu yego abo nigeze nyiga refu ok abo nigeze nyiga refu yego yego nashoboka ko byatewe no guhindura ahari nomero narabibonye narabibonye kuri satellite za Ruda. Genda hari wese. Yego yego urahari wese. Matwe n'amabinga. Sawa sawa. Kigali mu Rwanda ubuzima burahenze umusaza. Abakene baricwa n'inzara n'ubukene nyine n'ingaruka zabyo n'ubushomeri byose bihekeranyije. Ibintu uko byifashe n'abantu uko bifashe birashekeje. Ku ruhando rwa politiki birashushe kandi politiki y'igifute kabisa ndayigutuye ahubwo nyituye n'abanyarwanda bose ku isi yose. Dukomerane twese hamwe banyarwanda banyarwanda kazi mukomeraho muherereye hose ku isi. Ahubwo hari Europe nabuzemo Europe ishyamba inyuma y'ishyamba ishyamba inyuma y'ishyamba iyo Europe narayibuze kubera ko nigeze guhindura inomero kubera impamvu zanjye zari zitanurutseho kubera impamvu z'umutekano nongeye kuyisubizamo iyo gurupe ntabwo yigeze igaruka ntabwo yagarutse kandi nari nagushyizeho nka adimini sinzi nimba ikiri akitive kuri wowe ubwo wakora uko ushoboye kongera ukanshyiramo anezere ko ukomeye kandi ukomeye cyane kagushimire kandi uburyo witwara mu ruhando wa politiki n'amashyaka ari hanze hano yego yego umuntu ukomeye iyo numvise uburyo abantu baterana amagambo abantu batukana ku mashusho media cyane cyane ku magurupe tuba turiho nawe uko ubizi yego yego ukagerageza gukumakuma no gukumira niwo muti urambye nicyo gisubizo cyo kuri kizima yego yego murakoze cyane bikomeye cyane kandi ni ibintu bitagirwa n'abantu benshi yego yego cyane ko amagurupe amwe n'amwe yego iyo umuntu abonetsweho ikosa cyangwa atumvikanye na mugenzi we bamwirukana ariko ukwirukana si cyo gisubizo cy'ukuri ugomba kumwigisha agafata agahinduka ukamuhindura birumvikana nimba duhindura ibidukikije kuki tudahindura abadukikije nasanze wowe ukora ikintu cyo bita kugoragoza niyo ntego kugoragoza cyangwa kumva ko
intoki tudahuje imyumvire tudahuje amashuri tudahuje umuco umuco dushobora kuba tuhuje ariko tudahuje aho twakuriye ibyo byose turi gukibiye kuri ubu bwabo ubwo rero iyo ndeba ukuntu byitwaramo nari gushimira cyane yego yego warabyitegereje uko dukora muri ruda satelite za ruda zibidufashamo cyane none n'abaruda n'abaruda kazi bagakora umuti bakawuvuga utakweri kweri umurimo ukomeye kubera ko kumva abantu batukana kumva abantu basebanya kumva abantu batanga ubuhamya bw'ibyo bakoze kumva ibintu byinshi bitandukanye bigenda bivugwa kandi bigenda bita mu matwi yawe yego ibintu byinshi nk'umubyeyi rero nk'umuntu nka perezida perezida nya perezida inyangamugayo ryahamye ibyo byose ugomba kubimenya ukabyumva ukabinoza uruvinga ukamenya n'uko ugomba kubikemura yego icyo nashobora kwemera cyo ni ukwirukana abantu ku magurupe ku buryo kwirukana ntabwo ari cyo gisubizo cy'ukuri ubusuka bakazahinduka ryari ugomba kwigisha mpaka bagahinduka gurupe umuntu iyo amaze kuri gurupe afite indwara arwaye mugomba kumuvura mpaka bwizi yakiriye niba arwaye indwara y'ubujiji mukamuvura mpaka bujiji bukamuvamo niba arwaye indwara y'imyumvire mukamuvura mpaka kugeza igihe agiriye imyumvire isobanutse kandi ifite umurongo akava mu myumvire iri hasi tukamuzamura mu myumvire yo hagati no hagati cyangwa imyumvire iri hejuru cyane ishimishije ubwo rero ni akazi gakomeye yego yego ni akazi gakomeye cyane gakomeye ariko gasaba ubwitonzi n'ubushishozi yego intambara abenshi baza amagurupe bafite ubujegitifu zitandukanye gusenya gusebanya gutukana inzika n'inzigo n'inzangano ziri mu mitima yabo no mu mitsi no mu misokoro ibyo tubabwira kujugunya muri mondisi rwose benshi baza bagamije gusenya abandi bagamije kubaka abandi bagamije gusebanya abandi bagamije kuneka abandi bakora ibintu bitandukanye byinshi cyane yego yego ariko bamushimiye uburyo yitwara cyane murakoze murakoze cyane kandi ndizera kuko bizagenda kose umusaruro uzagaragara yego yego uzagaragara umusaruro mwiza cyane cyane ko ntekereza ko yego yego twegereje igihe gikomeye igihe cyo kwinjira by'umwihariko mu gihe cy'amatora yego amatora ku mwanya w'umukuru w'igihugu cya Repubulika y'u Rwanda 2024 igihe cy'amatora ya perezida wa Repubulika yego yego ntekereza ko byari ibintu byo gukora imyiteguro ihagije kushaka ibisabwa byose birumvikana cyane kugira ngo icyo gikorwa kizagende neza yego yego nsaba urakoze akanyuzemo ngira ibihe byiza yego yego namwe mugire ibihe byiza murakoze cyane turabishimiye cyane rwose mukomere mukomere cyane kandi mukomeze n'abandi bose kuri satelite za ruda kuri satelite za ruda tuba turi maso buri kijya mbere cyose tuba tukiruzi wagira ngo duhagaze ikiramuruzi nimuhange wabo w'abahanga mu majyaruguru mu mahunge y'uwiteka nabo turabasuhuje kandi nabo barakurikira mukomere mukomere cyane mwese mwese.